ntabwo Bruce uyu mugabo niwe uriya ni hari umuntu ufite umuvuno we kabutindi ifite ukuntu ifite umuvuno wayo urumva ifite umuvuno Ibiki wa muswera ngo urafunze afunga iki muswera urya ingurube uzi ingurube uzi ko yamaze ingurube z'i Kanombe zose Kanombe ntihakiba ingurube ifu ninde wafunze yari ingurube z'intuza z'i Kanombe hariya kwa mama ntuzi i Kanombe ugera bakavuga ngo aba nagezeho n'ibikobwa byari binwa binwa ngo tugere turye ingurube bigenda kurya ingurube sha ibikobwa birame ariko sha kabutindi y'intuza ngo iki n'iki izadukoresha ibintu tinya ko nashakaga kugira ngo nze kurangiza nguye muri ka kobo ibikobwa bintwara no kugira ngo mbigurire ingurube ngo aho Bruce Melodie ngo arire ingurube ibikobwa ariko rero iyo ugiye kureba ugasanga Bruce Melody wa mugani ntabwo reka nkubwize ukuri uwo mubiri ntabwo ari uw'imvange bro ahubwo uzi Bruce 2012 ngo dufata n'uruzingo rw'umwojo ewan koga byantwaye sha bigenda bingurisha ingurube amasahani n'amasaniya n'amasaniya y'ingurube ngo nimo ndashaka gushinga mipoto ndebera uko niwe mukafiri wa mbere nziri Bruce Melody ibyo bintu namwe by'amadini muza ibaze igidini bemera gukora ibi bintu mukora hano ibi bintu nibi ariko buri muntu uzaba icyamamare umubona hakiri kare kabutindi ndibuka twigeze kujyana mu kiriyo twigeze kujyana mu kiriyo nani harya hangana ni hehe ureke apana kibagabaga ni hehe kirehe cyahe none hari ikirehe cy'umwana bita Mbabazi yari yapfushije nyirakuru noneho cya kinyusi icyo gihe yarabakingaga muri guma guma kinyusi ubwo ko bivuga nka ejo bundi ufite imyaka ingahe Godfrey sejo bundi sejo bundi 2012 bibiri na kangahe Ndishina chunga kabisa jomu nisi. Rumba. Njibu ka hara wandi wa tipe, hara wandi wa stari, wali waje njine kuko awa wa tipe, njine uwa mutipa ikide, tukwa tukwa jiema hara limu mutipe, njine hari mutipa rufite wafite stili, njine razira njina bahanzi, tu niki niki. Rumba. Hariko. Njine Bruce ya chijira, bitewa nijugi ya rafita wanuwa tijia muri guma guma, urumu kumba. Kara. Kanu yara rangu njine rameze, urana kura kakanu za kadebe, ya kadebe rameze ngomu shumba, bro. Urana kakara kanu debe na bali kuri mba kalipso. Dakabu. Harudupira twazaga, tumeze, urana tudupira tukomuri tomu. Harudupira twazaga, tumeze ngutu kwa kechu, twazaga njine dufitu dupesu, dufunga batu kuna kutu kambara kuma t-shirt. Ukambara jeans, ukambara t-shirt, ukambara, Godfather nawe yagiranye beef na Masamba. Ngo aya Masamba ko ndigitse. Ngo Firupita yagiranye beef na Masamba kizamuka. Ngo Masamba ari upcoming bari bafitanye beef ikomeye we na Firupita. Nibaze Firupita. Bruce. Urumva Bruce afite ukuntu yambara urukumba nubwo atari afite umubiri yambika. Ariko yafite ukuntu yambara tu. Amubona nyine imbere iwe na cyari na nina baririmbaga hamwe babakinga abahanzi ariko kabutindi yarafite ijwi ku buryo abantu batangiye kumufana taratangira kuririmba indirimbo ze urumva tugiye mu kiriyo bro za nyirabutisi ukabona utwana twabuza amahoro kandi ari ibindi bihanzi bikuru babuza amahoro bitera ijwi rya kabutindi urumva nabatuye naririmbaza akasa mutwe ndagenda nyura muri bya bihugu bajya bambwira ngo ndi kugenda ndagenda ndazunguruka za hehe na hehe nisanga muri Canada nongeye gukanguka ka butindira bakasa mutwe mu mujyi wa Kigali Bruce Melody yarabaye icyamamare ndavuga nti bya bintu byari serije Bruce ukuntu yabaye icyamamare uzo ukuntu byagenze ko umutipe yafatiranye urega Bruce yari average kandi ibi bintu ngo mamubwira gahwa kaburana
ariko Bruce Melody Corona itaraza yari ari aho ngaho. Oya? Ataraza no ariko hari kimwe mu zira ndirimbo hari ndirimbo Bruce Melody yakoze ngenda avuga wow. No, Bruce Melody yari umusani usanzwe. Ntabwo ari umusanyi usanzwe. Yari umusani, reka nkubwire se wumve nkubwire. Yatwaye Bruce Guma Guma Melody, ryari? oya, Bruce Melody yatwaye na Guma Guma niki, ariko Bruce Melody yataragera hiti. None se Bruce Melody Corona itararangira Uzi yari ariko uzi iyo uvuga Guma Guma, iyo uvuga Guma Guma uvuga iki wumva iki? Bruce Melody Corona itaraza we na Riderman ni wari umustari cyane. Uzi kankubaze no Bruce Yasubiza Melody ikibazo cyanjye nkubwire. uravuze ngo Corona itaraza ehe Bruce Melody we na Riderman ninde wari umustari cyane. ariko ujye utandukanya ibintu tandukanya hip hop uri kunyumva tandukanya hip hop ubundi dufite aba ni ibintu bibiri bitandukanye ni nka Ndabizi urumuri Bruce, ibi bintu burengaga njya mbivuga, ibi bintu twanze kubyumvikanaho Bruce, ndabizi njya nabigukoma bikagufata kubera uzi ko ari ukuri. Bruce Melody reka nkubwire, Bruce Melody after saa moya, after hands up, after ikinyafu, after niye ndirimba aho ngaho, after bon appetit, after nize ndirimbo zaje aho ngaho, izina yango ni izina. Nizi hari indirimbo nk'eshanu cyangwa zirindwi zaje nyuma ya corona ziza abandi bantu bose basinziriye Bruce Melody acyaho wenyine boss ahita ni nka kwa kundi twirukaga inshuro icumi twirukaga inshuro icumi n'ebyiri mukiruka ya mbere round ya mbere ikibuga mukiruka round ya kabiri ikibuga ya gatatu mwese mumeze nk'aho muri hamwe mwese mumeze noneho mwagira hari akana kirukaga cyane muri bo mwiruka mukagira round ya karindwi mukajya kubona ko abavuyemo kari